baje basuvuga bwari muzi tuba turi kugenda mpanda umeze nk'akagurji n'ikintu cy'igicucu kituzuye waje wa romantike koko akushirenge y'ibintu byo kugenda dufatanya wajyana imisoro igiye kona ibishyimba ngiye bira ibintu byaranani bona ari abasitari babikwa n'ese ubu ngubu ni ngute muri iki cyaro umuntu nka yabyutse ajya guhinga ngo twifate ngo twambaye neza ngo tujye ku muhanda ngo bareye ko tumeze ngiye se kuba twarashakanye ibyo ngibyo twigize tubisezerano shere ushatse kumbwira ko ibyo mvuga mbese nabizi umva nakurutije ba korode barucana bande bose ariko nta nugo uje byemera reka mba ncanga ngo tugende mu muhanda dufatanye twemeze abantu n'ese nago dukundana wabaye n'ubemeza se bazakugaburira ejo ni muramwe ngo tuzaje kwa nyoko bukwe tuanze twerekane ukuntu ngo dukunda hanyuma se uzagenda ubashyira iyo misatsi yawe nayo menye nseka nkubaze none se nago tugiye nago twarya ahagi byo gutahashye kubuzanya bako kurya nago kabarisa nyeretse mu gihe gakosora rwose oyo guzanywa amazi yo nyene uranzurya ngamazi umva ngenze anywa amazi narome cyo kumbwira ngo ayo amazi umva ugenda uye hezanga ko zawe zishwe n'inzara nuko naramenye wanyu ngurebe umva nzajya njeyo banekira agakoko ku ruhande agafiti ku ruhande ubundi umva urebe ukuntu merwa neza reka ngende umukobwa mwiza umva umukobwa ateste ndagaswa njye urabona nakujyana mu rugo ndu umusazi papa nange nimba ari uko namvutse nkamusanga nimba ariko imana yamuremye buriya nange bijya bincanga ndu papa wajyango neza ni mukuru wanje ariko nako wajyango ni muto kuri njyewe ubwo njye uri kumva nagufataga kujyana mu rugo noneho namukugaburiye ndagaswa ariko kuba uri mwiza ndabizi ko uri mwiza ariko nawe nukabinkangisha uranyumvira ra sherika gira inkuru rero umwe mukwari mwiza nkawe ishisho kwari mwiza kukurusha kuko numvise ameze nk'umuntu ufite amafaranga ufite cash ahubwo se wapanze ngura na data bukwe sikundi kumva nshaka guhura nawe cyane byo byishimo ufite ntagari shyashya pe ubwo ngubwo papa ubwo ufite ikintu giye kumukuraho n'ubundi nanjye nuko wanangiye mezi umbwira ngura gahungu keza nanjye nyiyemera buriya papa we ntanubwo nanamukohereza yeba viyo foto ako shebyo byose kuvuga ubwo ni ibikira ariko ni wanga kuhambira ngiye kugenda prerez kandi bizarangira amamenye bizarangira nje gusura papa wawe mazamfashe nze kumusura mama wata umva bizarangira amamenye kandi kindi kanigenda none gusaga gaturuna gonda nokurya umwana nasa kubuga abaye ubu ngubu kansize ngenyine ejo bundi tugateretana bakagurira bombo nako kambwiraga ngo karankunda ngo nawe nubwo kazansiga ubu se nago kansize Ewe abakobwa barabakera koko niko sha ndimo ndashaka kugutangira kugira ngo nsuhuze menye uri kwerekeza tube twanajyana ariko reka burangiye we numbone gute nago ndi umusaza usaza usaza sibyo ngiye burashobora kumfata neza ngaba nakujya naraha irya arahantu bacuruza akantu k'akanyama nkakugaburira nkagufata neza iyo nzobe yawe igiyika ikaneka none ikagenda ikaneka yarimwe aho ubundi kwifata ugatuka nawe ukagira ibiki n'ukuri pe icyo si kinyabupfura ahubwo se sinzi impamvu utanyinyungaho neza sibyo ndimo ndajya gukira ariko nkahita mbihindura nkagenda gutya uburyo twareba ukuntu tubijyanamo neza urabyumva gute ako gasaza ubanza wasaza nibinzu witatamuye none reba yamabinganga y'urukwamo niba none uyu musaya nk'uyu nguru none ngurashaka ngo kugenda ngo nsokane ubwo se wansokane hera ndabizi ubwaze na bya bigaji bya yadunda ubwongo bikimuri ture umva giye utanze nyagakazi kudukoti hafi aho n'agasikoro hari n'akarahure ku ruhande umva nta nubwo ngiye wanansokana vuga ibindi ariko ibyo bireke ariko wamukobwa ndakumvishe numva ukuntu uri muri rati imyato uritakagiza ndakwihorera sha reka nange manze mubwire murangiye urangiye urabona uko neye gutya sibyo turamutse dusohokanye ni wowe mukobwa wa mbere muri Rwanda ndetse no muri East Africa waba usohokanye n'umuntu uri seriye kandi umeze neza noneho sibyo wareba nk'iki gituza John Abraham uramuzi na Michael Jordan ubundi njye ninjye bavuze sibyo ubundi baranegera aba bakajya kunyishyura none uri kuraguha faveri ngo tujyane yarangure n'akantu kirazi Nyanza reka mubwire mukobwa ukusa nukureba nini muhwe nari nkugiriye kuko murebye neza uri nk'agaturumbe urabyumva neza niko so mvura wa musaza we nurebe ngo ntakubashye nuko mu rugo batoreranye umuco nurebe ngo nukuri kureshya nk'ukuguru kw'igitanda cyangwa inoze ry'ihene umva nge nakubahuka umva muze twubahane nukureshya mwenda ku mutindi
Kagosha uzi ko wubahuka uzi ko wubahuka wakubonaga nk'umwana wubaha witonze kandi ushobora kugira ikintu kizima tekereza kwifata ngo ngiye ngondesha nk'inuze gi ngo gihe nta nubwo nanabisubira mu kuguru kugitanda kwe nano kugira muzi ko nana santimetero zingahe ziba zirimo ndakubonye mbonye guzi cyo mubwiye cyo aho uzabikorera agahita gukorera ikosa rimwe ryonyine uzahura n'ibibazo reka nigende Ebtu tumu kagwa mudare kagwa muruzi karohame wacyo nazi. Nakuruso bugara. Kwiruka mu mugore si ububwa kanze mu hamagara. Dore n'agafaranga kaba kamaze kuboneka. Arosheri. Uri hehe? Uri mu muhanda Shasheri kuva cyaje uzi ko natajya Shapango kafe n'ukuri pe ndikumva mushaka Waruje mu rugo wapi unanje ndi handi wo twahuriye ubu ngubu niho narinje kumarira urukumbuzi Ye tebuka tebu Naze nujye ngo kuza mwifatishwa nka guhobera n'izindi mu. Ubutaragenda ngunyereke ngo mure na papa wawe. Nujye ngo yakindi kintu nzonjya gukorera. Kareke wacu ntagara uko duteye. Nuno sigaye nyita mu kintu nago kinyita shit. Ariko ibyo tubyihorera. Nimba ari kujyana kwa papa, nzakujyana yo pe ari kureke ibintu byo kunyanga. Uziko ratarinye gisinzira ahubwo tugende. Serious? Tugende. Urajyana umwe gase? Aha nago njya kugukwega nk'ihene ngatugende. Itonye mbanze muhamagara. Uramuhamagaza ino kingafata furi nyamagara. Gore biki giye babaye ba. Asaza iyo nyana siri kwisha inyuma irimo biki sakomirora uko mada unise muziranye he uyu ni sheri wanje baga kubita rugigana ngo ngiki so ashano ngabundi bakabanza akakure unise koko ni byanyaje cyangwa ni ibifoto ndimo ndareba uyu reba uyu sheri wanje menya nari muzima maso yange yapfuye Uyu niwe sheri wawe cyangwa ni bya bindi byawe mwana ukonzi ko nta muguru ugira nana sheri wawe ugira uyu nguye mukuye he koko Ariko zi n'ikindi wagakobwa we Hari ahantu ndi kukubona uri buku nshishura ukanokoza wambabarira ukajyana inshinzi hirye Nyine muzi mbabare cyagiye nago nyine nako Ziba none butazura batuka Umva gose papa reka mubwire Uyu narinje kumukwereka gose amaze n'iminsi yarangatiye ndashaka guhura nawe rero nimba munaziranye nakazi kanyu umva rero ngubwire nakitwa amafuti nakitwa sehene nakitwa sengure umva nakoze amafuti menshi ariko nyiri hano nagwanyinjira mu rugo se tu munajyana